Patwahageze ariko nanone ari kukubona. Ndi hepfo muri jaride. Eh? Ndi hepfo muri jaride. Eh. Sawa. Umva mama, wait, fata gakapu, wizamukira hararo. Kizamukira hararo, wishare nyamara harahantu ari mu biyare. Zamukireyo. Ha, bakunze hari TV rero. Ndabona abantu zango barahageze. Kaba hase. Kagira iki kapu nyikure mu gihe bataza kugira ngo harumuntu ari icaye iki. Bakenye anwa tuganire neza. Ariko ni ubu koko iyo ugenda ugatinda. Mama mwumva ibyo bintu byemewe narura. Araka, hani. Hani! Na mupenzi wangu, hani. Ana nipavuni, hani. Muze mwicara ngaha none. Yo, felicitasyo mama. Nzera kwisha. Felicitasyo ngo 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 nzera kwisha. Grave. Ni cyane kuyo noye. Gura. Kwa mu kingirije. Na yare singiriye. Nese ngo hawe zimeze gutuza ku nzu. Kuri moto abari hatari. Chapane hatari. Tujye kubona tubone. Uf. Amuskwita mu bose. Ngo ndumva ngo nshaka inzira ngo kwishya bibikoreye. Mani nani kibazo dufitanye na kimwe. Ekaje. Apara bya ndi uvuga ngo wenda ngo bagwaye priave. Ubwo kubura amafaranga y'inzu kubwiki. Yewe nari naranamwishyuye. Rikareka. None ngaje kubika nk'iki? Ngaranga ibikoresho by'amarangi kuko n'uza wacatera amarangi. Eh bose wanyu atera amarangi. None ibaze umuntu ugwa priave mani mu gihe cyano here. No mbo barumbwe nyine nubunane. Ko dushyize kano ka nuzi imbere. Ei, tu ești cu tine? Ugye kwita ubishyira public. Oya. Oya ryangwa. Hello. Oh. Kwishyize kano kano imbere yacu. Aka mure ko. Aho mwebwe mugeze. Mwebwe. Ese tujye gukora ikiganiro se? Na maze na n'ukwezi na n'ukwezi na kumwenge. Umwana y'umurwanyi bwo muragira. Tujye gukora ikiganiro. Kwara turwanye. Umwana rwanyi babatiriyafa. Neko reko. Ukaba tugwana? Tugwana na private na private yo kubera twarwanye pe. Izina ry'Imana. Nuse ngo mize gute? Tujye gukora ikiganiro pa. Chapa umve ngo ubu ngubu. Na mama namamagaye ndamubeshye. Mama ngakubwiye ko tujye gukora. Umwe ngo tujye gusenga. Egeje. Nuko arambira ahubwo ngo ngagiye kuza Kigali ngo dushobora kubonana. Apo? Ni bibazo. Araza mwakiriza iki? Kariyo mama natashaka ngo nokura nawe. Araza muri. Na wasterere no boss ari kugwa priyave nawe utangiye nabashyitsi. No na mama wa. Shaman, mama yihangane si ukumubeshya ako simushaka muri ibi bibazo ni baremo pe. Nega. Mukuri. Dero uri. Hari umuntu nyine warambiye ko ushaka guhura namwe. Mu diaspora. Ashobora kuba ari no mu diaspora. Cyangwa asanga yo kutwishyurira amadeni asanga tujye kwibonera inzu yo kubamo. Awame. Okay, kanze muhamagaye noneho. Mwe muganiza bakunzi ba RTV. Twaganiza bakunzi ba RTV. Watangiye kugira se? Eh, ibi ndo. Watangiye kamera? Eh. Oh yes. Funa. Bakunzi ba RTV. Bose mana mumfa. Pe. Nana nubwa nyuma basabye njye mumfashe. Shafani reka tureke kwigira badanje man. Ngengize amahirwe yo kuza imbere ya kamera, mumbare rwose mukiremo imiyaga rwose mwa bakunzi ba TV imwe. Andika 0786654209. Ndakwinginze pe, gira ikintu nkorera ni gihe rwose. Ume n'umwaka mushya mu kubakunzi. Nani mbabwiriza njye se? Abwire nya. 0789823888. Muduhe imyaka mishya bakunzi ba RTV. Twifurize ibyiza nyine. Mutwifurize ni ibyiza kuko rwose ibi ni ibibazo mwabantu mwe. Hari nabunane. Baduhe nayo nabunane. Baduhe mera nabunane. Urabaye. Yesu ako pa. Bantu walaye namukutura. Paka niwe duserera n'izina ry'Imana. Bani ngize. Pa turaserera. Fani. Ibrahima. Orive. We ma. Nia pa komovera. Ah, hopa, reka mubwire ndakwiyame. La mama. Dere grara. Sema, paka muraziranye. None se fungura ahantu he? None se.
twe paka yaduhamaga tubanza kunyura ngaha kugira ngo tujye gusenga nyine wallahi rasamufi eh ariko yaduhamaga n'uri turi kwitegura oya yaduhamaga turi kwitegura nta muri kumwe oya lata turaje dusanga izi neme zirashinze ubuzima busanzwe paka ako pa mama mwamuri kumwe oya pe mwavuganye se mama mubashije ibiki muragabo yese hano habwiwe n'iki nta kintu twavuganye pe nakira umwana Nu, să o gândesc. Nu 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 să o Oia, tu nu te bagi în lupta cu tine. Ortif. Anu să ni-am musaba o daio cu tine angom musaba. Oia, paca arată amagaie, te va arica tu muniere am bine. Acira, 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 mama. Nu mi se. Dumi. Mi meza bine sari. Așa, nu cunie ne mi meza am pe ei vângi. Ne sa ande mai la voi. Ah, vei tu la chiari eu. Ani ma se muri am bine amunzi abandu ria iara babjai. Hago uyu munsi wa none nabashobora. Kuko mumaze kuba ibyigenge bihagije. Gute se ka? No se ndabyumva cyane. Paka rero bo yaje gushyira makonde. Ntago paka zikumbazi nta nubwo ziko muri abanje. Genda byungu. Uratunguwe. Ibyo dametwe batetse na paka. Oya, kagutubure. Na sana uhabwiwe n'iki ko paka ari uhazi. None se basi wambajije uti kucyuraha. Shamare kan. Hari bibahuje nda nange hari biduhuze. Ariko dore uko ibintu bimeze nta nubwo ngusaba imbabazi kuba ndahanga kubera ko impamvu mvuze gutyo uyu munsi wa none niba utekereje kuvuga ngo jyewe ngo hari impamvu jyewe uyu munsi ntagushobora nuko uzi hari ibyo usabye jyewe ntabashije kubona ariko igihe nari ngushoboye wabonye ibyo ushaka ni nayo nkunga wabonye yo kugira ngo ugere mu mugi yego kuba rero uyu munsi hari ibyo ushaka ntabona ntago bitangaje nuwabyumva wese ntago ntago yantera amabuye kuko umurimo nagombaga gukora narawukoze kandi turamugushimira n'uyu munsi wa none ntibivuze ngo ni nayo mpamvu ndahangaha byanankerereje kugira ngo mbonane namwe nubwo ntari nzi ko mbasanga ye nari nzi ko mvuya ngo uhamagara tugahuriraho ndi bukubwire nkuko nakubwiye ko ndi bugukenere ariko dore uko ibintu bimeze ntago bitunguranye kuba bavuga ko ntabona icyo ushaka kuko ni wanyura hazi uyu munsi wa none ibyo ukeneye bijyana n'amajyambere yawe simbizi ariko ntago byavuze yuko aho wagera hose waburamo inkunga yanjye ntago byashoboka cyangwa se kereka umunsi umwe n'uvuga uti jyewe sinyigukeneye yenda warangiranye n'ibi ababyeyi rero barana nakutakoze sibyo rata ibintu byose nibyo yego ubu umuntu abacamo byose byanga byakunda abahari ku bwacu sibyo ako nanone naga ni ngombwa kugira ngo tugushyireho noneho wa musaraba wundi w'ibindi bibazo ngo tuvuge ngo turaje yego nitubona na yindi gahunda cyangwa na bundi buryo aho kugira dusarira ikigare twakwemera tukamanuka ako nanone kumanuka pa ni danje na warabizi musaraba ku mubyeyi na warabizi none se mama wijijisha gutya mbananze kubonana nawe sibyo nawe amazi mitsi adakora mu Ako mwemije kujya gusenga? Twatuma as.
nawe wishijisha gutya pa nawe bibari ibibazo nawe arabizi ahubwo nuko wenda atazi imbere ya kamera ngo nyine avuga ati bimeze gutya ariko mana urabizi rwose ko bitoroshye ariko se mu by'ukuri nawe ntago wavuga ngo nanjye ndabizi bakunzi ba TV abantu batari bazi mama wanjye sinzi niba yabibwiye wasanga yaje ngende kubikeka ko yaje kare kwa kanimbo n'ikiganiro mama ari wenyine tuzaserera sibyo uri kumva habye biganisha uyu ni mama wanjye neza kasana nuze abantu asanga Yvette akenda no gusanga nkatiti ariko nyensanga papa wanjye gusa yenda nago ibyo ngibyo ari byo binzanye hano mufite gahunda yabazanye aha giye gusaga amahirwe ngize nuko nubundi nari kubakenera nanjye mfite yanzanye hano ya paka aranadutunguye niba ari paka niba ninde yenda sinako tumwite paka aranadutunguye kuko twebwe narindi no kuvugana na boss ndi kumusaba imbabazi ubwato wakwihanganye kurakwe sinaye mubwiye ngo ibintu by'amazi turi mu by'amazi nandi kuvugana na boss musaba imbabazi no bwati boss byibura yongereho kuri ya kwezi azami prave mu kwezi kuzaza akabyanga rero niyo mpamvu nanjye wambwiye ngo ushaka ko tubonana ngo ibiki nakubwira ko ngiye gusenga mama sibyo kugira ngo urabona nk'ubu ngubu kugira ngo dutahane mu rugo nyine nakubwiza ukuri dutahane mu rugo wicare nana fanta unweye kandi uzinguje gusura umukobwa wawe Kigali ubi Kigali sibyo nakubeshya nitubonane nge nabona amafaranga ngimanukira he imuhanga nkaza kukwirebera pe nta nindi mpamvu mu byaye ahubwo namba bare kuba nakubeshye nta yindi mpamvu niyo ngiye ibyo bye nyina ababyeyi bahora bihangana ariko ikintu cyiza kimwe gishoboka nuko wumvise ko kumbeshya kugiye gusenga ari byo bituma ntuse nibura byumvikane ko hari akantu byumvikane ko hari akantu ari gutinya kuko azi kwibya ngibyo arahamagaye nitamuha fani ngo mubwire ko tugiye gusenga vuba aravuze nyitanyihereza na fani vuba vuba aravuze namwitaba kuko nyaramagaye uri fana aranyitaba fana amaze kunyitaba ndamubwira nti wampaye olive Oliva ahita nyitaba arambwira ati ndamubaza kubera kubwa ikibazo yambwiye cyo kuvuga ngo yenda ngo bafite ikibazo cy'inzu mu by'ukuri nanjye sinshobeye kuba nabarihira inzu urumva ariko nk'uko mubizi ngo urukwavu rukuze ngo rwonke abana none abo bana niba bataramara amabere si ngombwa ngo mbaterere inyuma ubwo kandi nanjye ntago umwana yataka ngo nanjye ntake mu gihe atari yabasha kugira icyo amarira njyewe hari icyo namumarira ibi bizo ni inshingano z'umubyeyi kuko turaguma tugategereza yenda hari igihe nawe azabona ko agira n'isoni zo kumbwira ati buriya mama nta kundi yabigenza reka no kubivuga yenda ni pevere cyangwa nanjye ntegereze icyo yambwira ndabyumva pe kuba namubwira gutya ntago ari ukuvuga ko murushije ubushobozi cyane cyangwa nanjye ntabukeneye ariko uyu munsi wa none angejejeho ikibazo ntabwe nanjye ngo musubize ikindi kibazo ariko ntabwo mu by'ukuri nenze ko duhurira ahangaha ndabakeneye nyine narimbakeneye ariko sinarinze ko aka kanya njyewe mbabonaha urabizi ibyo aribyo byose sinarinze ko munaziranye ariko mu by'ukuri ndabashaka mu ruhande rwanjye kandi nawe gahunda dufitanye urazizi nta hantu bihuriye n'ibyabo ni abana banjye nawe dufite uruhande duhuriyemo gusa nukuri njyewe nta kibazo byantera ndishimye kuko ubu mufitanye n'ibintu muri gupanga Mary Shangela tubeshye n'abazi rero ntabwo bafitanye gahunda ariko tubeshye karanga hanyuma uyu muntu ni ante wanjye ni na azaba na Marine wanjye azaba na Marine n'abandi bandi nyine wowe na gwanzwe tuzi hanyuma rero we kwaganiriye sepo wakuye he nimero za mama ko mu bintu nakwimye nazo zirimo mbizi twaganiriye hari ibyo rero ashaka kugira ngo ababazeho namwe ndamwe mwamusubiza hanyuma ngagira ukuntu afata umwanzuro w'ibyo nashaka gukora hanyuma mbere dore ngabo rero abantu bavuganira nabo babaze icyo ushaka kujya n'icyo ushaka gusobanukirwa gusa nk'uko nabikubwiye murakoze nk'uko nabikubwiye yenda reka nabo babyumve kuko n'ubundi finaloma bagombaga kubyumva tugafata n'umwanzuro njyewe nababajwe urabizi ukuntu nabonye nomero zawe byarantunguye biramvuna cyane kugira ngo ubone nomero z'umuntu mutaziranye biba ari ikibazo birumvikana ntumbaze ngo nazibonye gute icyangombwa nuko nakubonye yego none nabo nkaba mbabonye byaribyo byose twavuganye byinshi kuri telefone wanakoze kuduhuza nubwo ntashakaga ko bamenya yuko turi kumwe
kubera gahunda zitandukanye. Jewe nababajwe n'amakuru nabonye ku mbuga nkoranyambaga kuri kamera yenda reka tuvuge gutyo. Nimvuga kamera yenda abasaza nkanje n'abakecuru barabyumva. Mbabazwa n'imyitwarire nabonye bafite. Maze kubona bafite imyitwarire nzi batari bafite guhera igihe mbazi. Ndavuga nti yenda byanze bikunze ubu ni ubwandu banduriye mu mujyi. Nkoranya ayo makuru mbona haturuka ayo makuru ndavugane nibwo nageze ku nomero yawe. Ndakubaza ko nakubajije rwose ndagushimira ntago wancubije nabi unyemerera kuzaduhuza cyangwa se uburyo wababona. Rero ni nayo mpamvu aka kanya turi kumwe. None nkaba nababazaga ngo ibyo mbona niko biri ni umuco bari bafite ni mbese ni karande bavanye iwabo nibyo bafatiye mu mugi. Jyewe ntago nzi mu muryango wacu ibintu ibi bintu nabonye ntago mbizi ku buryo umuntu yafata kamera yajya kuri kamera agakora amarorerwa ameze kuriya n'ubwa mbere mbibonye. Iyo mufata umuntu mukamwandagaza kuriya mukagira amahane kuriya mugasambagurana noneho byongeye imbere ya kamera. Nose mama reka mu byukuri uba wabikurikiye byose ba uretse karije wabibonye yenda papa wanya adakurikirana imbuga nkoranyambaga mbese ambwiye ati ngwino ureba abakobwa babo byagenda gute. Nyine se mama ikintu nkwibariza sibyo byo ntago mbaze bo mu wamusambagurana mba mbibona. Ariko mu byukuri uriya ni umuco mwamereye mu mugi cyangwa nibyo mwazamukanye. Se mama reka nkubwire niba uba watubonye ko dusambagurika sibyo ibintu byose uba wabikurikiye basi byibura ngo urebe uburyo ibaze yuko nawe bakwise umurozi. Ibyo ngibyo nta kintu bitwa. Ibaze ko nawe bakwise umurozi kandi batakuzi. Ese reka mbanze mama urabizi no kuvuga. Yenda reka tuvuge ngo ni ishaka ry'umuryango mwarwanye. None se mu byukuri ikosa risimbuzwa irindi. Amanaga ikosa risimbuzwa irindi. Ese buriya tuvuge ko mwitwaye kuri imbere y'uriya musore mukitwara kuri imbere y'uriya muhungu. Hirya y'uriya musore hari bene wabo. Hirya y'uriya mukobwa hari bene wabo. Mu byukuri uziko hirya yabo nta umuntu mushaka guhura utanazi ko ari cyo. Mama nicyo kibazo ahubwo bo bafite. Kunyita umurozi umutima wanjye niwo mucamanza mukuru. Nubundi ntago umuntu yahora kubwira ibintu ushaka. Ahubwo wowe ubyakira gute? Niba dusabwa gukaragura ururimi karindwi imbere yo gusubiza ikibazo twumvise. Nkawe uvuga ngo ko wambwiye ko wari ugiye gusenga, mu byukuri wari kujya gusenga iryo sengesho rikazamuka. None se basi wari kubanza kwihana? Muremera se ko kiriya ari icyaha mwakoze? Ese ma wowe wabikurikiye basi ngo ubireye ko tutavugira ubusa. Narabikurikiye. Nase ubona tuvugira ubusa. Kuvugira ubusa biriya reka nkubwire. Uko yasebye kose, uko yavuga kose, ntago ikosa risimburanwa irindi. Turabyumva. Ntabwo risimbuzwa n'irindi. Turabyumva. Dore ikintu mbasaba abana banjye. Byiza byiza bishoboka. Ubundi umuntu uko yaza kose, umutega amatwi. Ukamwumva. Nabyumvise. Agasoza. Akavuga hari n'igihe abashaka ku mutima w'uruhuko. Urumva? Niba riruka akarira, niba sakuza agasakuza, niba gira gute, wowe ukamwakira. Icyo usabwa ni ugutega amatwi ngo ya magambo yavuze. Hanyuma wowe ukarobanura icyo uza kumusubiza. Hari igihe wavanamo ibimuhumuriza. Hari igihe wamubwira ati wagenze nabi. None reka genda neza twumvikane duhuze. Ingingo ku buryo duhurira ku kibazo kimwe buretse wumve ubwo nabwo n'uburere buke guca umuntu mu ijambo mubanze mwumve urumva. Noneho wasanga yakosheje ukamubwira utangaha nawe wavuze nabi bitavuze ko wowe ntakosa waba waramukoreye. Nicyo kintu cyamagurukije nubwo muvuga ngo muratunguwe. Jye nashatse nomero z'uriya muhungu ndamushaka biramvu nabanza no kugira ngo ambaze ngo ndinde yenda atekereza ngo muhura mute ngo ndimo kumugeta ariko ibyo ntacyo byandebagaho. Icyo nashakaga ni uko duhura mbatunguye. Mwambeshe ngo mwagiye gusenga mwagize gute sinzi yenda n'uru rwa burusengero simbizi ariko yenda kuko mwamenye ko aricyo kimfasha nta kibazo. Ikosa ntago risimbuzwa irindi. Mwagombaga gutuza mukareba uko ibintu bimeze. None se buriya reka mbabwire muhuye mugakorongana buriya buri munsi mwafata uwuhe mwanzuro? Nimwe mwaba mukijijwe ukuri kwaba gufite bariya niki mwazageza ryari mbese? Okay, noneho twe tubabarire ariko ntibazongera kutuvuga natwe ntituzongera kubavuga.
Nu, Nuria muhungu mwasagare mwigize incege imbere. Erega yari sheri wati. Uretse wumve ndabibona byose ntagari wa wabinyoherereje. Ndabizi. Ukuntu yabitwayeho byose byaragaragaraga. Urumva? Iyo ashobora kuba ari umuntu afite amahane n'ubundi ntiyari kubura numwe yenda avuna kuboko ngunda mutera amabuye ariko ndi yamuvuye. Ese abonye wa mukobwa taravunye. Uwo mukobwa ni uwo mukobwa nyene n'ubushege nk'ubwo bwose.